Si uvuye mu kazi se? Uvuye mu kazi. Okay, ohereza amafaranga rero vuba vuba kuri momo. 50. Ngwiki? 50. Wakoreye angahe? Byari 100, nari ndambiwe kujya mu kazi nambaye ubusa. Hanyuma se? Nguzemo imyenda. 30. Uguze imyenda? Yego. Yangahe? Byari 100 nyine usigaye 50. Nyine uguzemo imyenda 50? Yego. Ninde wabikubwiye, wabibwiye nde? Ntawe. Ego. Sinakujya kugura imyenda nkakubwiye. Hey, ariko sha. Gusigaye waribohoye cyane. Ha? Gusigaye warirekuye. Ku buryo ufata amafaranga ukagenda ukajya kugura imyenda, amafaranga yose ukoreye ugahita ujya kuyagura imyenda. Ariko ni ibintu wakora twumvikanye, twavuganye, ntabwo ari ibintu wajya gukora wenyine. Cyane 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 cyane. Njye kunywa amazi mbivuge, njye kugura ikariso mbivuge. Cyane. Si yo kutabivuga. Si wambwiye ko ari 100,000? Si wambwiye ko uri gukora 100,000? Umva pesa hano kabisa 100,000 ahangaha mbibone byuzuye. Bisoma 100,000 gira vuba vuba. Ntabwo nyafite nyine. Ego kugira vuba ruga. Ntabwo yafite imyenda, si imyenda wagiye kuyigura twabivuganye. Twigeze tuvugana ko uri bujye kugura imyenda. Ibyo bintu twabivuze. Ni gute se ukora ikintu tutaganiriye tutumvikanye? Narakubwiye ngo ikintu cyose ibyo ntabwo bindeba. Ntabwo ikintu cyose uzajya gukora no mu rugo siba twacyumvikanye. Gusimbiza abamenya ko urayashaka. Urashaka rugaba rwose, gira vuba. Nkeneye amafaranga. Nyakeneye ari amafaranga 100,000. Okay, mpereza hano nkwereke. Yatwaye yose.